nk'uko twagiye tubivuga rero, aya masomo ni amasomo meza abafasha kumenya icyongereza mwakoresha bitiwe n'igihe runaka, kubera ko icyongereza nubwo abantu bakivuga ariko hariho mu gihe runaka gikoreshwa. Icyongereza wakoresha uri kwa muganga ntabwo cyaba gisa n'icyongereza wakoresha uri muri resitora. Niyo mpamvu mbakora zino video muri situations zitandukanye kugira ngo aho waba ugeze aho ariho hose ushobore kumenya gukoresha amagambo akwiriye bitewe n'igihe ugezemo. Hanyuma ari ushaka ko twanamufasha mu gihe cyo kwiga, tugira class ya online ndetse tukagira na class isanzwe. Ushobora kuza ku ishuri ukaza kwiga bisanzwe, dukorera hano mu mujyi i Nyamata. Hanyuma ku bindi bisobanuro mwazaduhamagara kuri 078 24 99 7 7 7. Donc ça peut t'arriver que tu veux apprendre n'importe quelle langue. Si vous avez cette intention, vous pouvez nous appeler sur 078 24 99 777. What's up, Linjivo family? Ready to level up your English? Let's get in the lesson. Mwaramutse muryango mugari wa Linjivo, muriteguye kuzamura urwego rwanyu rw'icyongereza. Reka twinjirane mu isomo. Salut la famille Linjivo, prêt à passer votre anglais au niveau supérieur? Entrons dans le vif du sujet. Today we are having a lesson that is more crucial. It's all about emergency words and phrases. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe isomo ryiza rivuga amagambo n'interuro zikoreshwa mu gihe cy'ubutabazi. Donc aujourd'hui nous allons voir une leçon très cruciale. C'est une leçon très importante à rapport avec les mots et les expressions utiles d'urgence. Donc nous allons voir ces mots et ces expressions là. Then we have the first one. The first one is help. When we say help, mu Kinyarwanda baravuga ngo ubufasha cyangwa au secours en français. Then we have stop, number 2. Stop we say hagarara mu Kinyarwanda cyangwa arrêter en français. Then we have danger. When we say danger, bako hari ikibazo, akaga cyangwa hari ikibazo kihari. En français on dit danger. C'est comme si on parle ça même en Kinyarwanda. Danger, danger. No mu Kinyarwanda ajya bikoresha ngo danger, ngo haba hari ikibazo kiba kihari. And then next you have call the police. Call the police. Hamagara police mu Kinyarwanda ou bien appeler la police en français. Then next you have fire. Say fire cyangwa umuriro cyangwa feu mu Gifaransa, ko haba hari ikibazo cy'inkongi y'umuriro. And then next we have call an ambulance. Call an ambulance. Hamagara imbangukiragutabara cyangwa appeler une ambulance. Appeler une ambulance. The next you have I need help. When someone says I need help, nkeneye ubufasha ou bien j'ai besoin d'aide. The next one say I'm hurt. I'm hurt. Nakomeretse ou bien je suis blessé. And then next you have stay calm. Stay calm, tuza cyangwa rester calm. Tuza cyangwa rester calm. And then next you have be careful. Witonde cyangwa fais attention, bien faites attention. Then next you have emergency. Emergency noba ubutabazi bwihuse cyangwa ubutabazi bwihutirwa. En français on appelle ça l'urgence. Nibyo twavuze hariya. Iyo tuvuze emergency words n'amagambo akoreshwa mu gihe hari ubutabazi buri gusabwa, emergency words. And then we say emergency no kuvuga hari ubutabazi bwihutirwa cyangwa ubutabazi bwihuse. En français on appelle ça l'urgence. Then the last one we have someone is injured. When we say someone is injured, no kuvuga ko hari umuntu wagize ikibazo, hari umuntu wakomeretse ou bien quelqu'un est blessé. Quelqu'un est blessé. Someone is injured. And then we have those 12 words and 12 phrases that we use when we talk about emergency. And then iyo tuvuga igihe cy'ubutabazi cyangwa iyo hari ibintu bigiye gukorwa by'ubutabazi, aya niyo magambo dukoresha cyangwa nizo nteruro dushobora gukoresha iyo tuvuga ibintu bijyanye n'ubutabazi. Donc voilà les 12 mots ou bien les 12 expressions utiles qu'on utilise quand on est en train de parler d'urgence. Donc voilà les 12 mots, voilà 12 expressions. Donc nous allons voir la pratique orale. Nous allons répéter ces mots-là pour savoir comment ces mots-là
comment ces mots-là, ces expressions s'expriment, comment ces expressions-là se prononcent. Donc, nous allons voir la prononciation propre, la prononciation correcte de ces mots-là pour savoir comment on les prononce, bien sûr. Then, these are the 12 words, the 12 phrases that we used in this lesson. Then now we are gonna do the spoken practice. In this spoken practice, we just drill, then we just make the repetition. We repeat those words to know how these words are correctly pronounced. And then number one is help. Then I just want you to repeat help, stop, danger, call the police, fire, call an ambulance, I need help, I'm hurt, stay calm, then be careful, emergency, someone is injured. Then at last we will have the conversation practice. Tugiye gusoza tugiye kurebera hamwe kino kiganiro gikorwa n'abantu babiri A na B, then tugiye kurebera hamwe aya magambo uburyo bayakoresha mu kiganiro ko nawe ushobora kuyakoresha mu buzima busanzwe. Hanyuma nk'uko dusanzwe tubikora buri gihe muri buze kwandika muri comment section magambo mutumva cyangwa se andi magambo nshobora kuba ntavuzemo muri rino somo. Ndi hano kubera mwebwe, ndi buze kubafasha. Ijambo ryo ryose waba utumva cyangwa phrase ryo yose waba utumva uburyo ikoreshwa neza mu Cyongereza, waza kubyandika muri comment section, hanyuma tugahurirayo nkayasobanura cyangwa se nkatanga umucyo uhagije kwa ayo magambo. Then in this conversation practice we have the person A and the person B, then they are gonna make a conversation. Then this conversation is about all these emergency words and emergency phrases. And then whenever there is any problem or any mix-up that you don't understand, I just want you to write that in the comment section. Then I will give clarity about these words that you didn't understand. Okay, let's go then. Then we have person A. Say help, help. Ubufasha, ubufasha, ou bien au secours, au secours. The next person B says what happened? Cyangwa byagenze bite, ou bien que s'est-il passé, qu'est-ce qui s'est passé. Then the person A says someone is injured, call an ambulance. Hari umuntu wakomeretse, hamagara ambulance, ou bien quelqu'un est blessé, quelqu'un est blessé, appelez une ambulance. Quelqu'un est blessé, appelez une ambulance. Then the last one, person B says stay calm, help is coming. Tuza ubufasha buri kuza cyangwa ubufasha buraje, bien restez calme, le secours arrive. Then this is the conversation about these emergency words, these emergency phrases. And then if there is any question, you write that question in the comment. Niba hari ikibazo mwakwandika ikibazo muri comment, hanyuma nkaza kugisubiza. Donc voilà, voilà la pratique, la conversation pratique en rapport avec les mots et urgents, donc les mots des expressions d'urgence. Ça peut arriver qu'il y a un problème, bien qu'il y a un malentendu, bien qu'il y a des mots là que j'ai pas mentionné là. Donc tu peux écrire ces mots là, bien ces expressions dans les commentaires. Je serai là pour vous aider. Donc je vais expliciter ça. Je vais donner de clarté en rapport avec ces mots là. Then nk'uko twagiye tubivuga rero, aya masomo ni amasomo meza abafasha kumenya icyongereza mwakoresha bitiwe n'igihe runaka, kubera ko icyongereza nubwo abantu bakivuga ariko hariho mu gihe runaka gikoreshwa. Icyongereza wakoresha uri kwa muganga ntabwo cyaba gisa n'icyongereza wakoresha uri muri restaurant. Niyo mpamvu mbakora zino video muri situations zitandukanye kugira ngo aho waba ugeze aho ariho hose ushobore kumenya gukoresha amagambo akwiriye bitewe n'igihe ugezemo. Hanyuma ari ushaka ko twanamufasha mu gihe cyo kwiga, tugira class ya online ndetse tukagira na class isanzwe. Ushobora kuza ku ishuri ukaza kwiga bisanzwe, dukorera hano mu mujyi i Nyamata. Hanyuma ku bindi bisobanuro mwazaduhamagara kuri 078 24 99 7 7. Donc ça peut t'arriver que tu veux apprendre n'importe quelle langue. Si vous avez cette intention, vous pouvez nous appeler sur 078 D4 99 7 7 7. And then don't forget to like, share, comment and subscribe to Linjiv.